Yes, nkwaye ikaze kandi ndagushuje wakomeje kugenda ukurikira inkuru n'ibiganiro tugenda tugutegurira. Wowe wakanze subscribe nawe utarayikanda nkushishikariza kuyikanda kugira ngo ukomeze kugenda wibana natwe mu nkuru n'ibiganiro tugomeje kugenda tugutegurira aho uri mu gihugu cy'u Rwanda mu karere k'Uburasirazuba bwa Afrika, Afrika yose ndetse no ku isi mu bice bigiye bitandukanye. Nkwifurije kugubwa neza ndetse nkwifurije ko uwiteka akomeza kugenda ahereza imigisha imirimo mpamugiye mukora iba igiye itandukanye. Nanjye nta kindi nkusaba rero ngusaba kuba wakanda subscribe buni kuri yo buto y'umutuku ubundi ugakomeza kugenda ukurikira amakuru yacu abagiye atandukanye. Ikaze kandi kaze mu kibuga cy'amakuru ndetse aho mba ngiye kuyarambura nka yakugezaho yose ko yakabaye. Ubu rero ni nyuma gato ya tugiye kwiganira ku gihugu cy'America ndetse n'igihugu cy'Uburusiya bikomeje kugenda biterana amagambo mu buryo budasanzwe. Yitwa Joe Biden rero akomeje kugenda avuga yuko ashaka kwereka igihugu cy'Uburusiya ko nta ntwaro ndetse na n'ibikoresho bihagije gifite uretse ko ngo America iba icecetse nk'uko America ndetse yaje kugenda ibitangaza mu buryo budasanzwe. Yavuze gutyo rero Putin amusubiza vuba akamubwira ati ahubwo mwebwe murabo kuvuga nta kintu kizima mbona murimo muragaragaza. Ubu rero nkuko mubizi mu minsi yagiye ishira nakomeje kugenda rero mbereka intwaro zidasanzwe igihugu cy'Uburusiya cyagiye kigaragaza ndetse cyaje kugaragaza n'igisasu bise Satani ya kabiri ndetse kikaba cyaravuze yuko icyo gisasu kirusha ijwi kwihuta ndetse ngo icyava i Moscow kikagera i Paris mu gihugu cy'Ubufaransa nyuma y'amasogonda 200 kikaba cyatahi Berlin rero ku masogonda 106 yonyine. Ibi rero bikaba byaragiye bitangazwa n'Uburusiya aho bwari burimo burabwira utani cyangwa senato muri no nambara buhuremo n'igihugu cya Ukraine yuko ibyo bigira ibisasu ndetse n'izindi ntwaro zidasanzwe igihugu cy'Uburusiya kizifite. Ibi rero nkuko nabibabwiye ibi bihugu bimeze nk'ibipinganwa cyangwa se nk'ibishaka kwerekana ubuhangange bwabyo. Ubu rero Amerika ya isubiza Uburusiya ko kanya aho baje kugaragaza itangazo ridasanzwe ndetse bagaragariza isi rero ko barimo baragerageza igisasu cyaba akirusha ijwi kwihuta ndetse kikaba kinarikubye inshuro zisaga 5. Mu gihe icyo Burusiya rero kigenda kurusha ijwi kikaba kirikubye inshuro imwe, icya Amerika rero cyo baje kugaragaza ko kirusha ijwi kwihuta ndetse kikaba kirukubye inshuro zisaga 5 zose. Ni benshi bakomeje rero kugenda babona ino nkuru ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ikaba ari inkuru rero yaje kuhaseskara kuri uno munsi tariki 17 ni kuri uyu wa kabiri ndetse bikaba byaje kugenda bivugwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abayobozi bazo baje kugira bati rero ubu Amerika ikomeje kugenda igaragaza ubuhangange ndetse inereka ibihugu byose biyibeshyaho uko iri katari ko itari ndetse ati kuba tudashora intambara idasanzwe nuko tutaba tushaka amahanga ahubwo no kwituriza ndetse no kuba dushaka kwereka isi yose yuko ubushobozi bwo buhari kandi bwuzuye ndetse tukaba dufite n'intwaro zifite ubuziranenge nyinshi. Ati ntabwo ari ingi yonyine tuberetse ahubwo tuzanya tubereka n'ibindi mu gihe umwanzi azakomeza naye kugenda yigaragaza natwe tugomba kumugaragariza ko ubushobozi akeka ko burenze ahubwo twebwe ubwacu bumurenzeho. Rero ati niyo mpamvu duhisemo kuba twakereka isi yose intwaro yacu akaba ari intwaro turimo turagerageza ndetse kikaba ari igisasu kihuta cyane dushobora kuba twatuma mu bice bigiye bitandukanye mu buryo bworoshye cyane. Ati kuko iyo na Amerika ikomeje kugenda ivuga bati kuko twebwe ikigaragara nuko ubushobozi bwo tubufite kandi ati nta mpamvu rero yo kuba twakigaragaza mu buryo budasanzwe kandi dufite ubushobozi. Ati rero ibyo Vladimir Putin perezida w'igihugu cy'Uburusiya akomeje kwigira ara mu gihugu cya Ukraine ati Amerika ntago uko ayikeka ari kire ahubwo we niba yumva ko twe turi mu bihugu byaba byaramusonze cyangwa se byaramuteye mu ntambara yagiye kurwanamo n'igihugu cya Ukraine ntago ariko bimeze. Ibi ngibi rero bimaze kuba bigaragaye nago Vladimir Putin yigize agira icyo asubiza gusa icyagaragariye isi nuko bino bihugu byombi uko ari bibiri kimwe gishaka kwereka ikindi ubukaka bwacyo cyangwa se ubushongore bwacyo n'ubudahangarwa bwacyo ariko nago nta gihugu na kimwe cyaba cyemera yuko ikindi kikirenzeho ndetse ibi bikaba bikomeje kugenda bigaragaza yuko Amerika n'igihugu cy'Uburusiya nta wamenya igihugu kifite intwaro zirenze kubera ko burumwe
wese aragenda yigaragaza ukwe gusa abasesenguzi n'abahanga bagiye batandukanye bavuze yuko Vladimir Putin ndetse amurenzeho arenzeho mugenzi we Joe Biden kubera yuko iyi ntambara arimo ararwana muri Ukraine nubwo Amerika itemera yuko irimo irayirwana ariko benshi bakomeje kugenda babona yuko iyo na NATO iyoboye bikomeje kugenda birwanya umugabo bita Vladimir Putin mu buryo bukomeye cyane. Nyuma yo kujya hanze kw'iki gisasuro cy'igihugu cya Amerika abantu bakomeje kwibaza impamvu rero ibi bihugu bikomeje kugenda byereka isi intwaro zidasanzwe yaba Vladimir Putin w'igihugu cy'u Burusiya ndetse na Amerika bagize bati se ibyaba birimo biracura umugambi cyangwa se birimo biracura intambara ya gatatu no ku isi kuko ibihugu byose bizasa nk'ibirimo birakangana kimwe kibwira ikindi kiti uramutse rwose weguye umutwe na umena n'ikindi kikabwira ikindi kiti na uramutse weguye umutwe nkaba na umena kubera yuko izi ntwaro benshi bakomeje kugenda bazibazaho kuko nawe wabyibazaho impamvu ibihugu byombi bikomeje kugenda bigaragaza intwaro zidasanzwe bakomeje kugenda abakora. Ni muri ibyo rero nkuko dukomeza kugira tubabwira makuru ubushinwa nabwo bukaba bukomeje kugenda abugirana amakimbirana adasanzwe n'igihugu cya Taiwan kubera yuko ubushinwa nyuma yo kuba rero bwagira gutya bukagaragaza uruhande bubagamiyeho ko bubagamiye ku ruhande rw'Uburusiya ibi byateye rero kuba ibingibi byateye rero kuba ubushinwa bwaba bwatangira gushyamirana n'igihugu cya Taiwan. Amerika rero nk'igihugu kiba kiri muri ibyo ngibyo muri NATO cyakomeje kugenda kibwira abashinwa bati rero mu gihe muzaba murimo murashaka intambara natwe turi tayari tugomba kuba twayishora. Wakibaza impamvu bino bihugu bikomeje kugenda abishotorana mu buryo bugiye budasanzwe ndetse ibingibi bikomeje kugenda bituma abantu benshi bibaza uburyo bizahoshwamo. Nago natinda kuba rero inkuru nayo nashakaga kujyanana n'iyi ngiyi kubera yuko nayo mpamvu mba navuze nti mbageze inkuru ndetse zikomeje kugenda zivugisha abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga. Gusa icyo mugomba kumenya nuko umwidumbagatanyo cyangwa se umwivumbagatanyo hagati ku isi mu bihugu bigiye bitandukanye waba waje kandi ibi byose bikaba bikuruwe n'intambara iri mu gihugu cya Ukraine ndetse n'igihugu cy'u Burusiya. Rero igihugu cya Turikiya kikaba cyamaze kwiyama bidasanzwe igihugu kirimo Finland ndetse igihugu cya Sweden nyuma y'uko Burusiya rero mbwiyamye bino bihugu bukabibwira biti rero mu gihe muri buze mu ntambara cyangwa se mu gihe mushaka kwa mwashora intambara mu bihugu byanyu nuko mwaba rwose mwinjiye muri NATO cyangwa se OTAN. Gusa ibihugu menye bimaze kumenyekana yuko kwa gatatu w'iki cyumweru gishize byaje kwa byasaba ubufasha cyangwa se ukwinjira mu muryango wa OTAN. Ibi rero Taiwan yaje kubyamaganira kure ndetse perezida wa Taiwan akaba yaje kugira ati rero twebwe kugira ngo munabyemere neza ngiye gukomesha cyangwa se gukandamiza byimitse bya nyabyo igihugu cya Finland ndetse n'igihugu cya Sweden mu gihe biri bwinjire muri NATO. Ati kuko bino bihugu bihagarariye imitwe y'inyeshyamba niyo mpamvu tudashaka ko byinjiramo ahangaha. Akaba ari perezida rero w'igihugu cya Taiwan ukomeje kugenda yunga muri ya Vladimir Putin aho yagize ati ibi ntabwo dushaka ko byinjiramo ndetse ngiyewe simbyifuza ati kugira ngo nabyemere neza ndaje mbishyireho igitugu byimitse bya nyabyo. Ni awundi rero ni perezida w'igihugu cya Taiwan akaba rero yaje kuvuga iri jambo mu buryo bukomeye cyane. Gusa inkuru nyamukuru n'indaga kubagezaho nuko Amerika nayo imaze kuba yagaragaza intwaro idasanzwe ikubyijwe inshuro eshanu mu kwihuta ndetse ikaba ari intwaro rero baje kugenda bagaragaza. Ndabashimiye kandi abasuhuje mwebwe mukomeje kugenda mukurikira inkuru zacu n'ibiganiro bigiye bitandukanye. We wa kandi subscribe nawe utarayikana nkushishikariza kuyikanda kugira ngo ukomeze kugenda wibanira natwe mu muryango mugari w'amakuru tugenda tubategurira aho muri mu gihugu cy'u Rwanda mu karere k'ibiyaga bigari Afrika yose ndetse no ku isi mu bice bigiye bitandukanye. Mbifurije kugubwa neza ndetse n'Uwiteka akomeze kugenda hereza imigisha imirimo itandukanye mugenda mukora.